bombori bombori. Hanyuma dutega intera hamwe n'abapare muhutu nimutange ituze mu rukiko rwa Gahenerezo. Uyu munsi twawuhariye abacikacumu hariya mu nguni. Kagame wowe na Kigurube mutange ituze mugabanye gushinyika hano mu rukiko rwa Gahenerezo ntabyo imishinyiko. Mundebere Kagame na Kigurube. Kagame wowe na Kigurube mutange ituze. Kasoni nkabirura mwe njyewe ndavugisha Kagame nawe ugomba gutanga ituze mu rukiko rwa Gahenerezo bitaba ibyo ngibyo nagusohora. Niko urifuza iki? Rwose ndagira ngo munyumve. Umwanya wawe wo kukumva urukiko rwa Gahenerezo rurawuguha. Tanga ituze rero namwe abacitse ku icumu mugabanye kubogoza mu rukiko rwa Gahenerezo. Tugufata nka Kigurube. Anga turi mu rukiko. Tugufata nka Kigurube. Tugufata nka Rwarakazi. Banda yanjye haguriye umutindi kandi uzapfa nabi. Kambanda icazwa hano mu rukiko utegerezwa kwicara. Ibyo magambo ubishyire hasi. Kasoni Adeline bicaye imwe mwabagomeme. Adeline gabanya gutukana mu rukiko rwa Gahenerezo niba ari byo byakuzanye nawe bibaye ngombwa nubwo wacitse ku icumu nagusohora. Uzabage wifashe. Rwose ndagira ngo munyumve. Hirura bidahaga n'abambari banyu bajya kwiriza badutera isesero. Niba batabishaka turajya mu miti amusore. Muceceke mu rukiko rwa Gahenerezo. Ndongera gusaba intera hamwe abaparamihutu ndetse n'abavantara muceceke. Uyu ni umwanya w'abacitse ku icumu kandi hano mu rukiko rwa Gahenerezo twiyemeje gutanga ubutabera. Nicyo cyatuzinduye. Nk'uko bisanzwe ndongera gusaba umwanditsi w'urukiko hano mu rukiko rwa Gahenerezo kwandika buri kana kariko kose. Rero nagira ngo dutangire uru rubanza rwacu mbaza mwebwe abacitse ku icumu. Mubanze mumbwire ni iyihe mpamvu mwatuzaniye umugabo Paul Kagame imbere y'urukiko? Ni ikihe yakoze ku buryo yabambwa? Njyewe ndavugisha Kambanda amagambo make ntabwo wahurudutse ku icumu. Aha turavuga ibyo abacitse ku icumu. Abacitse ku icumu ndongera kubamenyesha ko muri uru rubanza ntari buze kurya ruswa. Ejo bundi mwaririmbaga muvuga ko uyu nguyu ari uwo barokoye akabarokora mugacika ku icumu. None muti tugomba kumujyana imbere y'urukiko rwa Gahenerezo. Ibi ngibi mubisobanura gute? Yego wowe wazamuye akaboko. Ngaho tubwire ushingira ku birego urega uyu mugabo Paul Kagame. Nero yaranzwe n'ubwicanyi bw'indengakamere. Bishoboka gute? Uyu mwami Nero hano mu rukiko rwa Gahenerezo mwazanye umwami Nero cyangwa mwazanye perezida Paul Kagame? Mutubwire niba mwahahamutse nibiba ngombwa urukiko rwa Gahenerezo rusubika uru rubanza. Uyu mwami Nero byumvikane neza, urukiko rwa Gahenerezo ntabwo rwaje kuburanisha umwami Nero, rwaje kuburanisha uregwa ariwe Paul Kagame. Uyu mwami Nero asa na Kagame, urebye amateka ye asa na Kagame nk'intobo. Ko bitoroshye bazanye Kagame usa na Nero, asa nka Kagame nk'intobo. Urukiko rwa Gahenerezo rurabyandika, hanyuma muramurega iki? Kagame nawe Hanero biragaragara ko afite umugambi wo gushyira u Rwanda mu icuraburindi. Mbega ubugome! Ubwo akifashisha iki? Yifashishije abacitse ku icumu, abeshya ngo
abahutu bongeye kwica abatutsi. ibyo se birashoboka? bazongere bibeshye bongere. Komeza. kandi abeshya ari uri mubi. Kagame kandi abeshya ari we uri kwica abatutsi. Urukiko rwa Gahenerezo rwabyumvise. Adeline Rwigara hari inyuma. Ariko gabanya komeza gukubita agatoki ku kandi uzunguza umutwe. Hano mu rukiko rwa Gahenerezo nakoza gutanga ikirego n'uburakari bungana gutyo. Ngaho nawe gira icyo wongera ku birego murega uregwa ari we Kagame. Mwabirura mwe. Ibyo nabyo se birimo. Birura bibidahaga. Iyo mpaye Adeli mukaba mwatinyutse mukazana ibirura mu rukiko rwa Gahenerezo mukaba ari byo muza kurega. Ibyo se birashoboka? Iturufu mwazanye ni yacu yo kutwica mukaturangiza. Adeline urukiko rwa Gahenerezo rurongera kukwibutsa ko kuvanga ibintu mu rukiko bihanwa n'amategeko. Uti mwaje kurega ibirura none urongeye uti bari bafite umugambi wo kubica bakabarangiza. None ko babishe bakabarangiza wowe wageze hano gute mu rukiko rwa Gahenerezo? Kuko Imana itemeye ko dushira mwaratwishe cyakora ntitushira. Mbega ubugome. Komeza ndakubwira. Ane murirwa mudushinyagurira mwiriza n'amadisikuru apfuye. Barabica barangije na disikuru barazica. Disikuru zipfuye. Murareba mugasanga ubwonko bwanyu ari bwo buzima ku buryo twicara tuzi ngo turicirwa n'abahutu. Ntabwo turi ibicucu. Nubwo uri perezida ntabwo ari ukukubahuka. Iyo ndebye ibikorwa ukora n'uburyo bikora njyewe nibaza n'ubwo bwenge bwawe. Rugambage urukiko rwa Gahenerezo rurongera kukwiyama rukwibutsa ko utagomba gukoresha imvugo zipfobya umukuru w'agatsiko nako umukuru w'igihugu umuntu wahagaritse jenoside. Nta bwenge bwo kwica ngo nta bwenge. Nta bwenge bwo kwica abantu. Nta butwari bwo kwica inzirakarengane. Turajya mu mitsi. Amusore ashaka kujya mu mitsi nani? Turajya mu mitsi. Kabera bamuzanye akajya mu mitsi na Mugabe. Yicaye imwe mwabagome. Icyo bitwaza cyo kuduteranya n'abahutu ntacyo babonye. Twebwe abacitse ku icumu twanze ko bikorwa mu izina rya uzabage wifashe paza notre nom. Niko kaga nonese ko mbona abacikacumu bose bakwigaritse uzabage wifashe. Reka kubikura utwe ngo uzabage wifashe abacikacumu bakuyeho. Kambanda Niko ngaho nawe ugira icyo uvuga kuri ibi bibazo by'abacitse ku icumu. By the way Kambanda uwo nuwohe uwo nawe yacitse ku icumu. mbabarire Ngaho bivuga urukiko rwa Gahenerezo rwaguhaye umwanya. iki kintu cya politiki y'abacikacumu ni umutego mutindi wa Kagame akababesha muri abacikacumu. Ushatse kuvuga ko rero Kagame yateye igipindi abantu bamwe akabita abacitse ku icumu. Niko kaga reka kubikura utwe. Niko ntubona ko watanze ubutareba aho gutanga ubutabera mu Banyarwanda? Muri rusange abantu bose ntabwo babonye ubutabera bifuza bakwiye. Kandi ureka ibyo kwivugishwa wirebeshwa hasi uvuga undeba mu maso nk'umucamanza w'urukiko rwa Gahenerezo. Muri rusange abantu bose ntabwo babonye ubutabera bifuza bakwiye bose. Aha ntiwumva kandi mwaje muririmba iki? Mwaje muririmba ubutabera. Ariko hari ababubuze kurusha abandi. Hari ababuze ubutabera kurusha abandi. Kaga utangiye kuducanga mu rukiko rwa Gahenerezo ngo hari ababuze ubutabera kurusha abandi. Abo nabo ni bande? Hari inyuma ndabona uwo mugabo ufite Kalashnikov ku rutugu. Mugabe ariko iyo Kalashnikov uyishyira hasi. Hano mu rukiko ntabyo kwitwaza Kalashnikov.
none se nitwihanganye nitwabanye nabo nitwabakiriye mugabe wagihonewe reka ibyo kwiriza amarira nk'ay'ingona hano mu rukiko rwa Gahenerezo ibi ngibi ntabwo bikora hano muri uru rukiko none se nitwihanganye ngo mwarihanganye eriko ubwo nawe wigize umucikacumu hanyuma dutega amatwi nimutange ituze mu rukiko rwa Gahenerezo nimutange ituze intera hamwe haba Parmehutu haba Vantara namwe mwankotanyi mwe nimutange ituze mu rukiko rwa Gahenerezo uru rubanza rw'abacitse ku icumu tugomba kururangiza uyu munsi niko bimeze murakoze gutanga ituze muri uru rubanza abacitse ku icumu baregamo Paul Kagame. Urukiko rwa Gahenerezo rwatumiye inararibonye umucukumbuzi akaba azi neza ibijyanye n'abacitse ku icumu rya jenoside. Kambanda aho ngaho mu nguni ndavuga wowe wambaye ikote ryacitse ku kibuno ariko ubanza ukuremo iyo ngofero hanyuma utangire utubwira icyo utekereza kuri aba bacika cumu. Yewe sinshaka gukoresha ijambo bacitse ku icumu kubabeshera baragwa ku cumu buri munsi mubabesha gute ngo barikize none Kambanda ushatse kuvuga ko batacitse ku icumu baragwa ku cumu buri munsi mubabesha gute ngo barikize Kambanda njyewe ndavugisha ukuri Kambanda urukiko rwa Gahenerezo rurongera kukwibutsa ko nutavugisha ukuri twagusohora hano ugomba kuvugisha ukuri njyewe ndavugisha ukuri Kambanda urakoze kuba wemeye kuza gutanga ubuhamya mu rukiko rwa Gahenerezo njyewe ndavugisha ukuri twagira ngo udutangire ubwira urukiko uburyo FPR inkotanyi zatangije urugamba zishaka kuza kurengera abatutsi aho kurengera u Rwanda kubera ko FPR ivuga ko yaje kurengera abatutsi njyewe ndavugisha ukuri uretse no kubarengera FPR inkotanyi hamwe na Paul Kagame bavuga ko baje bafitiye urukundo rwinshi abatutsi bari mu Rwanda kuruta rwa rundi Yezu yakunze abari mu isi igihe yemeraga akabambwa ku musaraba. Tubwire uru rukundo rwa FPR n'abatutsi bari mu Rwanda ukuri kwarwo nukuhe? Ejo numvise ku batutsi baga mu Rwanda cyambere numvise Kongo abatutsi basigaye mu Rwanda bari abakene n'ubundi ngo abatutsi bari mu Rwanda bari abakene n'imisanzu yabo yose bapakirira inkotanyi none ngo bari abakene komeza. Abatutsi bari mu Rwanda nibo batumye abahutu bategeka banze gufatanya n'abandi. Yego rata iyo niyo nzigo yari hagati y'abatutsi bari hanze y'igihugu n'abatutsi bari mu gihugu. Komeza utubwira. Abatutsi babaga mu Rwanda n'abahutu ba kabiri ibintu byavugwaga muri Uganda ntarajya no mu Rwanda bivuga ko umututsi wari mu Rwanda nawe atanye n'umuhutu ibyo birumvikana Kamba njyewe ndavugisha ukuri birumvikana Kambanda nibyo uravugisha ukuri njyewe ndavugisha ukuri ariko hano abacika cumu bakomeza kuvuga ko nubwo FPR yitwaza ko ngo yabakunze kurusha abanyarwanda muri rusange ngo ariko ngo nta mwanya n'umwe bigeze babona ufatika mu bijyanye na politike cyangwa se igisirikare. Ibi bintu Kambanda urukiko rwa Gahenerezo rukeneye kumva icyo bitekerezaho. Babimye iyi myanya ikomeye kubera ko n'ubundi ngo bari les petits tutsi. Les petits tutsi Kambanda niko bavuga mu Gifaransa. Petit tutsi petit cyangwa petit tutsi. Les petits tutsi Kambanda niko bavuga mu Gifaransa. Nibo basigayeyo. Yego rata bivuga ko baje kurengera abatutsi ahubwo baje kwihimura kuri les petits tutsi. Les petits tutsi bavuga ko ari nk'abahutu. Ibyo Kambanda kuri yo puwe turumvikana. Les petits tutsi nibo basigayeyo. Amategeko agomba gukora nadakora hazakora ibindi. Niba ugomba kutwica kugira ngo biguhe impamvu yo kurimbura abahutu bikorera rwose. U Rwanda ntabwo ari akarama. Ndabyatuye nawe babwiye buri wese anyumve bigomba guhagarara. Turufu mwazanye ni yacu yo kutwica mukaturangiza. Uzabage wifashe
amusore turajya mu mitsi ko hari uwishe umukecuru we kumbere hakaba hari na kabera bamuzanye akajya mu mitsi ya mugabe. ese niko muga ibiziga ni biki ese amusore turajya mu mitsi ese ubwo iyo Kalashnikov uri kuyegura ugira ibiki muga hano ni mu rukiko mugabe amusore turajya mu mitsi ngo murajya mu mitsi mugabe shyira hasi Kalashnikov mugabe kwihanira bihanirwa n'amategeko aramurashe bombori